muganga gakondo banamwita Kakure yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha agufasha kumenya ukunda niba agukunda koko cyangwa ataguca inyuma ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse agufitiye umuti utuma abagore bakundwa atanga uruhereko n'umuti weza imirima atsirika amarozi y'amoko yose abagore babuze urubyaro umuti wo guca imyeyo abagore nari nkubwiye ngo abagore babuze urubyaro kubura imihango umuti wo kwihorera ku mwanzi ahumanura abantu bahumanijwe atanga umuti wirukana ibisambo atanga umuti w'insinzi mu rubanza atanga umuti w'igikundiro no gucururizaho Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha si ngombwa kwirirwa ujya ahari aho uri hose arabikuzanira agufasha kumenya niba agukunda koko cyangwa ataguca inyuma agufitiye umuti utuma abagore bakundwa umuti wirukana ibisambo umuti ugaruza ibyibwe atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo umuti uvura inyatsi umuti wo kwihorera ku mwanzi umuti w'insinzi umuti wongera ubukungu indwara zananiranye amarozi y'ubwoko bwose ahumanura kandi abantu bahumanyijwe atsirika amarozi y'ubwoko bwose ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi akoresha imbaraga z'abakurambere akoresha kandi amahembe y'inkorongo aragufasha wowe urwara igifu impyiko kubura imihango guca imyeyo ababuze urubyaro abashaka uruhereko abarwaye asima diyabete iseru kubyimba amaguru kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga muganga aragufasha muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Yes, my name is Obo Viscos Ganish ndagusuhuje cyane ndanagushimiye cyane muri iki gitondo ako navuga ngo ni mu gitondo sinzi igihe uri kurebera iyi video sinzi igihe uri kumvira iyi video ariko amahoro y'Imana nabane nawe uyu munsi ndashaka yuko tuganira ku kintu kigiye gitandukanye ndashaka kugera mbaza abajama nyine bagiye batandukanye babaza ukuntu bagiye bisanga muri bintu by'ama YouTube ukuntu bagiye babyisangamo ya kano kanya rero ngiye kuganira n'umuntu bita Eddie ndetse n'uwo bita Joshua mwagiye mubabona ku macano agiye atandukanye hari channel bita Zose TV hari niyo bita AfriSmart TV hari niyo bita Gen TV ari iyi ngiyi n'ubundi bakunda kugaragaraho nshaka kugira ngo batubwire urugendo rwabo wowe watangiye gute se ahubwo aho uri watangiye ute muri bino bintu bya YouTube wisanze gute muri bino bintu abantu benshi nyine twagiye tubyinjiramo bamwe byagiye bitugora abandi birabahira bakora gutya bita bicamo ugakora akantu kagahita gatumbagira fresh ariko none nshaka kumenya ngo abandi mwebwe ibibazo mwagiye muhuriramo ni ibihe ibibazo mwagiye munyuramo muri bino bintu hari ukujya gushutinga bigoranye kwako abenshi batangira bino biboro nta kamera kamera ntayo ukabona kamera ariko nyine ikanaguhenda bakaguca amafaranga menshi cyane wowe ukaba warunafite uburyo ubona kamera ariko udafite uburyo ubonamo mashini igufasha kubyeditinga mashini igufasha kugira ngo ibintu byawe ubishyire kuri YouTube hari n'abantu babikora badafite amatelefone ugasanga barinda kujya gukoresha ahandi hantu kandi nyamara ni ibintu bitapfa kukorohera ni ibintu biba bigoranye cyane kubona wafashe umwanya ukajya gushutinga wava gushutinga warangiza ukaza ugahereza umuntu ngo nyitingira ukagibuza mubwira ati nyaporodingira bigasaba kushyira email muri telefone yiwe mani ni inkuru nyine itumvikana uburyo abantu nta nubwo umuntu ababyiyumvisha kandi uva mu gitondo iwanyu ubabwira ngo ngiye gushutinga nyamara ababyeyi bo basigara bibaza ngo biriya bintu uriya mwana wundi yerwa ajyamo ni ibiki batabona n'inyungu zabyo ariko noneho hagati aho ngaho wenda imbogamizi ngiye nagiye mubona nazo zitandukanye n'izawe ese wowe imbogamizi wagiye uhura nazo ni izihe muri bino bintu bya YouTube ni izihe wagiye ucamo ni izihe zakubabaje cyane ya rero ndagira ngo mbanze nkurangire nanakubwire yuko ubu ngubu kano kanya ari wowe muntu w'umunyamahirwe umunyamahirwe nimvuga ngo umunyamahirwe
wumve ko ari umunyamahirwe. Ubu ngubu kano kanya nta yindi nkuru nshobora kukubwira, ni inkuru ya muganga gakondo. Muganga gakondo banamwita Kakure, yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha, agufasha kumenya uwo ukunda, niba agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse, agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, atanga uruhereko n'umuti weza imirima, atsirika amarozi y'amoko yose, abagore babuze urubyaro, umuti wo guca imyeyo, abagore nari nkubwiye ngo abagore babuze urubyaro, kubura imihango, umuti wo kwihorera ku mwanzi. Ahumanura abantu bahumanijwe, atanga umuti wirukana ibisambo, atanga umuti w'insinzi mu rubanza, atanga umuti w'igikundiro no gucururizaho. Muganga gakondo rero nimero yiwe nta yindi ushaka kumusangaho, nimero yiwe ni 078815 cyangwa se nimero yiwe uyirebe hano muri description kugira ngo ubashe kubonana nawe akubwire icyo ukwiye gukora. Ariko si ngombwa kujya n'ahari kuko muvuganira kuri telefone 0788 ndongera ngusubiremo iyi nimero, ni muganga Kakure, ni 078815 ugahita wongeraho 48. Ya rero reka tureke gutinda, tubanze twigarukire ku cyo twari tugiye gukora muri aka kanya. Twari tugiye kuganiriza bano bantu bakatubwira imbogamizi bagenda bahura nazo muri bino bintu bya YouTube, ndetse banatubwire aho bibagejeje, icyo bagezeho. Turatangira bibwira, kaduhere kuri wowe, ugiye gutangira utubwira amazina. Nitwa Joshua. Yitwa Joshua, ndetse turi kumwe na Eddie. Turi kumwe na Eddie. Aba bose nabo bagiye kutuganiriza bakatubwira uko bisanze muri bino bintu. Noneho duhereye kuri Eddie, bino bintu bya video za comedy cyangwa se bino bintu byo gusetsa abantu kuri YouTube wabyisanzemo mu mwaka wa ryari? Nabyisanzemo mu mwaka wa 2018, nibwo najyanye n'umuniga wanjye nyine agiye arashutinga, haza kuza kuburamo agaseni kamwe, arambwira ati nta kuntu wowe wahita utakaramo ukiyaminiya nyine, nshishikariza n'abantu bafite impano yuko nyine bakiyumva nyine yuko nyine bazifite, ntibakagira intinyi, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bikonta nyine umuntu bigatuma atakora icyo ari cyo. Noneho wenda mwagiye gushutinga, arakubwira ati isene ibuze umuntu uyikora yidukorera. Warayikoze umunsi wa mbere ubikora, ni iki kintu wese wiyumvishijemo iki? Ni umuntu wakubonye bwa mbere kuri YouTube, kuko barabizi, baravuga ngo aba bantu bakora bino bintu by'ama YouTube bazi ko dufite amafaranga. Amafaranga, ariko bro n'ubundi amafaranga n'ubundi si turya iwanyu, kuko dutunzwe n'iby'Imana iduha. Ukimara kubikora bwa mbere nk'umuntu wakubonye, cyangwa se we wiyumvishije gute? Mu by'ukuri nyine nkikimara kubikora bwa mbere, hari abajama nyine banyandikiye sendi, mbona ndayikubise, abajama barasetse, baravuze ati nta wundi ni wowe ugomba guhita witwa n'izina Eddie, bita n'ibyitwa. Mu by'ukuri nyine ubwo urumva nanjye ntabwo nabyiyumvishaga yuko nyine ntabita umuzigo ukahita ukubita gutyo ngo basi wanyinisha nyine bya buri munsi, nanjye mpita mbigira akazi nyine, nuko nasidutse nisanze kuri YouTube. Noneho rero sasa nuko wabyisanze, ubu ngubu bimaze kukugeza kuki? Tujye tuvugisha ukuri, kuko kuvugisha ukuri ni byiza. Hari n'igihe usanga ntacyo, ukavuga n'imbogamizi ujya uhura nazo, ugasanga ugeze gutya abantu barakwifashirije. Mu by'ukuri nyine ibyo nagezeho ntabwo ari byinshi nk'uko nyine umuntu aba abishaka. Imbogamizi zo ni nyinshi mu bintu byerekeranye no kubura amafaranga, ugasanga ugiye nko gushutinga, inzara iragukubise, urumva nyine narebe nyine haramutse hari umugira neza, hari nyine twanamubwira n'akanimero nyine agashyigikira impano. Rega twese turi abanyarwanda kandi namwe murabyumva, nta mpamvu yo kubyihererana. Tuwenda ku ruhande rwawe, reka turuveho dusimbukire ku ruhande rwa Joshua. Ubundi amazina nyakuri yawe ni ayahe? Ubundi nitwa Ndatimana Aphrodis,
niyo mazina yanjye nyakuri. Ndatimana Aphrodis. None bino bintu wabyisanzemo ryari byo bya YouTube byo kwirirwa bino bintu ubundi bazi ko turi abasazi. Ibano ibintu twirirwamo ngo kuri YouTube hari abantu bazi ko turi abasazi. Ubundi wabyisanzemo ryari? Cyane byisanzemo 2023 ubwo najyanye n'umukoboyi wanjye yarambwiye atagiye shot. Avuga ati se shot ni ibiki? Nabonaga bana bajama ba Patino bikina basuzugura bya hatari. Avuga ati umujama wanjye n'uwagiye shot reka muherekeze niwe muntu twabaga turi kumwe. Arangije ndagenda bapanga filimi haburamo umujama bagiye kubarambwira ati se Joshua nibyo n'ubundi nitwaga na Joshua nta kuntu wadukinira. Avuga ati ntarebe reka nze ndebe nuba byakunda ndafashe bakira hariya buza amagambo babankize muri team. Avuga ati turagukunze mugomba kuza ukajya muri team nuba wabona umwanya dushutinga buri wa kane. Ndavuga ati ntaribi nzongere buri wa kane nkabyubahiriza. Byatari turakora cyane umwaka wose banaca no bivuze mu ntoki. Kuza mu ntoki ni byiza cyane, ariko nizembogamizi ujye uhura nazo mu biri ibi bintu. Bino bintu buriya kuntu rero bimeze bisaba kuba ufite umutima ukomeye. Ushobora guturuka ku wa mbere mugakina amafilime amwe mukayabura. Uzi gukina filime nk'icumi zose mu kanya gato wategereza ko zijya YouTube ukavuga ati mashini ngo yakwamye byanze. Ugomba kwihiringa bya hatari mwana. Buriya gucika intege buriya ni bibi. Nuko gutyo inzara wiriwe reba gufata icyumweru cyose ukagitaho umwanya wawe ngo uri muri shot. Yes bavandimwe, rero ndakomeza no kubagira inama. Ngewe ndi umuntu ubona ibintu ukuntu sinzi nyambona ukuntu ibintu mbibona uko biri cyangwa se uko abandi babibona, ariko hagati aho ngaho nshishikariza abantu ko ibi bintu bya YouTube bitazagutwara umwanya munini cyane ngo ubiharire ufate umwanya wawe uharire bino bintu, kubera ko bino bintu niba ari umuntu ubizi cyane ntago abifatira umwanya. Rero reka niki kintu ubu ngubu kano kanya Eddie ushobora gusaba abanyarwanda kugira ngo tunasoze kino kiganiro cyacu, ni iki kintu ushobora gusaba abakunzi bawe ndetse n'abataragukunda n'abakubona? Ikintu nabasaba ni ukudushyigikira nyine bakajya kuri YouTube channel bita Gen TV, gakora subscribe, share, cyane comment n'amakomenti nyine abakeneye kugira ngo umuntu nyine amutere courage, mugashyigikira umwana w'umunyarwanda nyine. Namwe muri kubyumva nyine, iyo umuntu nyine yatangiye ikintu akenshi na kenshi ujya ubona nyine iyo nka mukuru wawe byibuza ashinze nk'akaresitora, ugerageza gufata inshuti yawe nyine ukayijyana mukajya kurirayo. Ejo nayo ya nshuti igafata indi nyine ikagenda nyine na YouTube channel nuko nyine tuba tubishaka. Ukaza ugakanda subscribe, wagera naraye ugafata n'undi muniga dusapoze kuri Joshua ukamufata ukamujyana, arangiza nawe agakanda subscribe gutyo nyine. Nuko nyine niyo mwunga nyine nge nabasaba, ariko aramutse nyine ufite n'ubuceri ntabwo nakubeshya. Nimero zanjye ni 07 9 18 13 94. Muraza kuza ko muzibona kuri screen. Urumva rero nyine nashyira n'akantu nyine kugira ngo turebe ukuntu nyine twasapoza tukazamura impano yacu, ariko dushyigikira neza abantu. Murakoze cyane. Yes, ku ruhande rwawe Joshua, noneho ni iki kintu ushobora gusaba abakunzi bawe, abanyarwanda bagukurikirana cyangwa se n'abataragukurikirana bazakubona n'ikindi gihe? Iki kintu ushobora kuhita basaba muri kano kanya kugira ngo tunasoze kino kiganiro hano kuri Gen TV? Ikintu ngewe nabasaba nk'umuntu, ibintu ukora nyine sinavuga ko mbizi birenze cyane, ariko ndabizi. Ikintu cya mbere nabasaba ni ukudukurikirana kuri Gen TV. Aho ndimo gukorera cyane n'ahantu nifuza ko nzakura umugati. Ikintu nabasaba ni ukudukorera share. Buriya share nicyo kintu cya mbere cyihuta. Kumbwira ngo wowe phone yawe urafashe ngo ukizemo WhatsApp imwe, ariko ikoze share ku bantu bose ufite urumva kuba byihuse. Ikintu nababwira rero ni ukudufasha impano yacu kugira ngo tugeze aho tuyizamuraho
n'abana babo cyangwa mwebwe mudukurikirana natwe tuzabashyire mu magurupe yacu dukore. Icyo kintu nabasaba. Yes, my name is Obo Viscos Ganish, ndagushimiye cyane wetwa turi kumwe hano kuri Gen TV. Ndamusaba ko andika igitekerezo cyawe muri comment kuko nicyo nibyo bidufasha bigatuma dukora video nk'izi ngizi